ukwezi kwa cumi ariko bitukwakira. Abantu bavutse mu kwezi kwa cumi n'abantu bagira amahirwe cyane, bakagira igitsure kandi bakabanazwaho kugira amahane. Uko byagenda kose, abantu bavutse muri uku kwezi kwa cumi bikabikunze kurangira bateye imbere, bakunda kugorwa n'ubuzima ariko bakagira kwihangana. Ibyo ngibyo bigatuma bavamo ibyamamare, nabwo bapfa guhemuka, bakabazi guhitamo neza ndetse no kuraho inyungu zabo ziri, bakaba batajya bapfa kubogama aho buri gihe babashaka ukuri, bakaba rero ari abantu bazi gufata umwanzuro, aho nubwo aba ari umwanzuro mubi cyangwa utanyura benshi mu baraho, rwose ashobora kuwufata, yarangiza wenda akazicuza nyuma. Iyo ari abakobwa bakunda gukurura abagabo cyane, ariko kandi nabwo bakunda abantu bavuga inenge zabo, nabwo bajya bafuha cyangwa se ngo bagire ishyari, ariko iyo byabaye bikabiba ku rwego rwo hejuru. Nibiki bibi rero bishobora kuranga abantu bavutse mu kwezi kwa cumi? Bwa mbere, niho abantu ba mbere umuntu yakwibeshyaho kuko bazi kwiyerekana nk'abitonda, nyamara imbere ubwabo nabo babizi neza yuko bagira amahane akomeye. Ni abantu bitondera cyane umwanzuro bagiye gufata, ariko iyo atari uko bameze, abantu bavutse mu kwezi kwa cumi n'abantu bahubuka cyane. Nabo rero kubabwira ibintu badashaka gukora babisa nko kwivugisha, kuko niyo wakora iki nabyo yakora. Abantu bavutse mu kwezi kwa cumi baricuza cyane iyo bakoze nabi, ariko bakabikorera imbere. Muri bo ntabwo bakunda guca bugufi ngo umve yuko ibyo bakoze n'ubundi babisabira imbabazi. Ibi ngibi rero bikabikunze gutuma kenshi bafatwa nk'abafunga mutwe, nyamara nabo bakaba ari abantu bakunze kubabara kandi bakumva mu buzima bwabo bakwikosora. Mu buzima bw'urukundo rero ni gutanu bavutse mu kwezi kwa cumi bitwara. Umuntu ukunda cyane kandi wimariramo wakunda byo hejuru, uri umuntu byoroshye kubagira gufuha ko hejuru. Ugomba gukomeza kugenzura ibyo ukora byose mu rukundo kandi ukiga guturisha umutima wawe, ko bitabaye ibyo ushobora rwose kuzahora ubabaye. Uri umuntu ushobora kubabazwa byoroshye kandi ugahora ucyurira ukugirira nabi cyangwa se uguhemukiye mu rukundo, nubwo yaba yaragusabye imbabazi rwose ntabwo ujya upfa kubabarira mu rukundo. Nyamara iyo uhuye n'umuntu mwiza wifuza mu rukundo, uwo mukunzi ntagereranywa, kuko uzi ibintu bijyanye no gukunda hamwe no kwita ku bantu bawe. Uri umuntu usabwa kwiruka cyane ku rukundo rwawe, kuko kenshi bigoranye yuko uzabona uwanyawe. Dore none inama abahanga bakugira niba waravutse muri uku kwezi kwa cumi. Ya mbere, gerageza guhitamo guca bugufi, uzirikane yuko uri umuntu nawe wakosa, kandi ikosa ry'abandi ntirigatume yumva yuko utakongera kumufata nk'umuntu. Iga gusaba imbabazi nubwo bishobora kukugora, menye ko byakemura ibibazo byinshi ugirana n'abantu. Uburyo wumva wifunga ngo ntugaragare nk'umunyantege nkeya, ubigabanyije byakubanisha neza n'abandi kandi bigatuma ukundwa muri sosiyete cyane. Kuba uri umuntu w'umunyabwenge rero kuko wavutse mu kwezi kwa cumi, bikaba ari ibintu ugomba gutwara neza, kuko ubwenge bwawe ushobora kugutekerereza cyangwa se kugukoresha ibintu bibi aho kuba bwagukoresha ibyiza mu buzima bwawe.